Kane na Sheri we baba bibereye mu kazi. Uyu musore ndetse n'umukobwa nabakanishi barakundana rero baba mu nzu imwe ndetse rwose bakanakora ahantu hamwe. Iyo rero ari mu masaha badafite ibyo bari gukora baba biyicariye nyine bari kuganira bombi uko ari babiri. Tesi rero umukunzi wa Kanye afite undi musore umwirukaho cyane witwa Christian ntajya rwose amuha amahoro ahora asa kumutereta akamuzanira impano zigiye zitandukanye. Uyu musore nyine ni pokari cyane ndetse rwose ni n'umukire ariko ntabwo rwose Tesi amukunda kuko akunda Kanye kuva kera bariganye muri segonderi bariganye no muri kaminuza barakundana rwose mu buryo bugaragara bamaranye imyaka myinshi. Kanye ajya kubona akabona Christian yicaye ku ntebe aho bategerereza byanze bikunze abategereje ko rwose Tesi asa kumureba. Kanye n'umujinya mwinshi ahita abwira Tesi ati dore wa musore yongeye kugaruka kandi. Tesi ati mukunzi ihangane rwose tuze maze jya kumureba muvugishe. Kanye ati reka mba njye nigirayo. Tesi ati hoya nuba ari wowe ugirayo rwose murarwana. Reka ngende mwirukane humura rwose ndabikemura neza. Tesi rero ahita agenda maze agasuhuza Christian. Christian rero we abakibona Tesi maze agahita amuhereza impano abamuzaniye. Kanye kwihangana biranga agahita aza yiruka akaba aramusimbukiye maze Christian wari n'igisore cyane agahita asunika Kanye maze akabaguye hasi. Tesi rero ahita abwira Christian ati genda rwose mvira aha naguhakaniye nakubwiye ko ntagukunda uwo nkunda ni uyu nguyu. Maze Christian ati uwo mwana si ukubona yakumarira iki umuhungu udafite amafaranga mwiriranwa ahangaha munsi y'imodoka. Njyewe mfite amafaranga nakugurira buri kimwe cyose ushaka kandi nanakujyana aho ushaka hose ariko uwo nta bushobozi afite. Tesi ati ikibazo si cy'amafaranga urukundo n'amafaranga ntaho bihurira ndamukunda gusa kandi ntacyo nshingiyeho. Amafaranga rero ntayo nkeneye kuko tuzayakorera turacyari bato njye nawe. Akomeza rero kubwira Christian ati genda rwose va hano. Christian rero amara kugenda maze Tesi agahita abwira Kanye ariko wajya ureka kurwana n'uyu musore ntabwo ubona ukuntu ari ijeya cyane buriya kukubise nk'inkumi ntiyagukuramo amenyo ubwo se njye naba mbihombeyemo ngasigara nta musheri mfite. Kanye nawe ati ntabwo rwose njya mbasha kwihanganira kubona uriya musore akwegereye noneho ikirenze kuri ibyo agashaka kugukora ku itama si ugukubeshya mba numva rwose nahita muca intoki neza neza. Mu masaha y'ikiruhuko cya saa sita rero Kanye ndetse na Tesi bicara bari gufata amafunguro ahantu hose umwe aba ari ni naho undi aba ari. Bose wabo rero ahita aza maze agasanga bari gusangira ahita babaza atari ku bundi mwebwe mwaje gukora akazi cyangwa mwaje kwikundanira muri iri garaje. Bati rwose bosi twaje gukora akazi kandi akazi kose waduhaye twakarangije twagakoze neza cyane nta kibazo na kimwe gihari. Bosi wabo ati ikibazo gihari ni kimwe ni uko hari umukiriya wanjye w'imena wabwiye ko rwose mwamwatatse igihe yasuhuzaga Tesi. Tesi ati hoya yakubeshye rwose bosi niwe wadushotoye ariko nta nubwo rwose twarwanya nawe. Bosi ati ndababwiye ngo ibyo ntibizongere ikindi kandi urwo rukundo rwanyu mujya gukundanira aho mutaha ntimukaze gukundanira mu kazi. Tesi ati yego rwose bosi twabyumvise. Amara kugenda maze Tesi agahita abwira Kanye ati kubera ibyo numvise byose ndumva rwose mpise nanatakaza apeti ibyo byo kurya byose byirire. Kanye ati reka mbyirire n'ubundi ninjye nari nshonje. Tesi rero abona Kanye abaye seriye maze agahita amubwira ati nta soni se koko ugiye kubirya ubimare shyira ahangaha nanjye nongere nirire. Maze agahita anabwira Kanye ati umva nkubwire nutitonda ni ukuri bazagufunga kubera ko nta muntu ujya ukina n'abantu b'abakire. Uriya musore uba waje kundeba ni umukire cyane jya umwitondera rero rwose atazagufungisha ntabwo nshaka kukubona bagufunze.
ku mugoroba rero Tesi ndetse na Kanye barataha, baba bataha rwose bifataniye ku rutugu bagenda biganirira mu nzira yose. Bagera mu rugo rero maze umuzamu w'icyo gipangu ahita abasuhuza ati noneho uyu munsi mutashye kare, batirwa akazi twakarangije kare. Kiba ari igipangu nyine kibamo abantu benshi batandukanye. Uyu musore rero ahita abwira Tesi ati hari ibintu byawe biri hano, ahita azana nyine akakapu kaba karimo ibi bintu baba bazaniye Tesi. Kanye ahita amubaza ati none se ibi bintu ni wowe wabitumye, ni wowe wabiguze online? Tesi rero akireba akantu ibi bintu biba bipfunyitsemo ahita amubwira ati ibi bintu usabwa ko ntiwe wagira ngo birahenze, ayo mafaranga naba nayakuye he kubigura? Bakomeza kubaza uyu muzamu rero wabizanye, ariko akababwira ati nanjye ntabwo muzi. Binjira mu nzu rero bakabijyana, maze Tesi akinjira mu cyumba agatangira kureba nyine ibintu baba bamuhaye. Arareba agasanga ni imyenda, agasanga ndetse harimo n'imyenda y'imbere, haba harimo agapapuro rero kamwereka rwose ko ari Christian wabyohereje. Abakiri kureba maze Kanye agahita yinjira mu cyumba Tesi, ibi bintu bimutera ubwoba kongera akabisubiza muri aka kantu byari birimo. Kanye rero ahita amubaza ati ninde wabyohereje? Tesi ati ni Christian nk'ibisanzwe. Kanye ati Christian ati yaba se yabwiwe n'iki aho dutuye? Adresse yacu ni wowe yimuhaye cyangwa sha mujya mubonana ntabizi? Tesi ati hoya ntabwo rwose tujya tubonana, nanjye ahubwo ndi kwibaza ukuntu rwose yahamenye. Kanye ahita abisuka kubirira byose maze agatangira kubirambura, atungurwa no gukubitana n'imyenda y'imbere. Areba ku gapapuro kayo maze agasanga sayizi neza neza ni ya Tesi, ahita amuhindukirana ati mbwira rero ni gute umuntu akugurira imyenda y'imbere noneho byongeye akagura sayizi yawe ya nyayo? Yabwiwe n'iki rero ukuntu wambara, cyangwa asanzwe sayizi yawe yizi? Tesi ati ndabyumva ibyo ushaka kuvuga, ariko ni ukuri nta handi hantu hamwe njya mpurira n'uriya musore uretse rwose hari ako kazi. Kanye rero ahita arakara maze agahita asohoka. Tesi ahita avuga ati noneho uyu musore rwose araje azansenyere. Kanye rero ahita yongera akagaruka mu nzu maze agaterura bya bintu byose baba bahaye Tesi, ahita agenda yihuta maze akajya gushaka Christian. Ajya mu gipangu cye rero maze akabaza umuzamu waho ati waba uzi uwo musore witwa Christian muremure wije ya nyine? Uyu musore ahita avuga ati yego ndamuzi ni boss wanjye. Ati mumpamagarire. Gusa Christian nawe abahise asohoka, maze Kanye akimubona agatangira gukuramo ya myenda y'imbere ayimutera. Ati nta soni, ushobora kuntwarira umugore kubera ko se uri muremure ubyibushye kandi ufite amafaranga, niyo mpamvu wumva ntwarira umugore ukubonye? Ntabwo rwose byashoboka. Ubwo kandi Christian nyine aba ari kuza asatira Kanye. Kanye ati uyu munsi turabonana noneho ndakwereka ko uburebure bwawe ntacyo bwantwara. Atangira guca umurongo rero ati ngaho urenge urenge maze mpereke. Christian ati ni njyewe uri kubwira gutyo se, cyangwa hari undi muntu uri kubwira? Christian ahita arenga wa murongo rwose yihuta maze bagaterurana bakaba batangiye kurwana. Christian rero ahita arambika hasi Kanye maze agatangira kumuniga. Kanye aramubwira ati mbabarira mbabarira rwose nigendere. Christian yari aramurekura maze agahita abwira umuzamu ati terura iyi puberi uyibyarine hanze. Ahita abwira Kanye ati uzibeshye ugaruke, noneho rwose nzakumanika hariya kuri purafo. Kanye rero ahita agenda akagenda yikanda na bya byenda nyine yari azanye akabita aho ngaho mu rugo. Umuzamu ahita agaruka inyuma akongera akayora bya byenda byose akabishyira muri cya gikapu n'ibikweto bya Kanye abataye aho, kuko aba yari yambaye rwose ibikweto by'ibisandare. Ahita na byose abimujugunyira ati twara imyanda yawe ntuzagaruke muri iki gipangu. Kanye rero agera mu rugo agenda yikanda maze Tesi yamubona ati shari noneho se kandi bigenze bite? Kanye ati mvuye kureba Christian. Tesi ati ariko simba nakubujije koko,
uyu musore azakwica neza neza kandi atari wowe se umuha adresse yacu iyo utayimuha ubu hari ikibazo na kimwe tuba dufite Tessa ati ntayo namuhaye kandi rwose nta nubwo nabikora ahubwo reka ngukorere ka massage kuko rwose uragakeneye ndabibona ahita rero atangira ubushyushyu tuzi maze akamukorera ka massage umunsi wakurikiye rero baba n'ubundi bari ku kazi Kanyirira ajya kugura ibyo kurya ku muhanda maze ari kugaruka ageze hafi rwose y'igaraje ahita abona imodoka ibihagaze maze hakavamo umukobwa mwiza cyane rwose w'icyuki agatangira kujya gufungura imbere ntabwo abazi ikibaye kugira ngo imodoka yihagarare Kanyirira ahita azamusanga ati mwaba mugize ikibazo se Uyu mukobwa aramubwira ati ngiye kubona mbona imodoka yangira ahagaze ntabwo nzi uko bigenze kanyati nabafasha uyu mukobwa ati yego rwose ati ibintu byerekeranye n'imodoka se urabizi kanyati cyane kuko rwose ndi umukanishi uyu mukobwa atamubwira ati ngeze imana ndumva rwose noneho ngiye kubona ubufasha kanyati natangira kumufasha ariko akamubwira ati ifite utubazo twinshi reka tuyijyane ku igaraje maze nyiteho nitonze ubwo rwose mbashije gukemura icyo kugira ngo yake bahita bajya ku igaraje rero maze kanya rwose gakuriye imodoka kandi neza cyane arayisoza rero maze uyu mukobwa akamubwira ati cyakoze rwose uri umuhanga ibi bintu urabikora nk'umuntu ubizi kandi ubimenyereye ntabwo rwose uri gushakisha ahita amubaza ati kubera iki se ubundi ukora hano kanyati narangije kwiga ariko mbura akazi mvuze rwose mpitamo kuba niyizeye hano mu gihe nyitegereje ko nzabona akandi kazi uyu mukobwa arahita amubwira ati ni byiza cyane burya rwose nta mpamvu nasimwe zo kwicara ati none se umaze igihe kingana iki ukora ibi bintu kanye ati maze imyaka ibiri yose uyu mukobwa rero uri kureba kanye mu buryo budasanzwe ahita amubwira ati ariko uri n'umusore mwiza cyane ati se ubundi witwa nde ati njyewe nitwa Jeannette none se wowe witwa nde kanye ati nanjye nitwa kanye Jeannette rero ati nishimiye kukubona kanye ati murakoze cyane bosi Jeannette ati woya unyita bosi jya umpamagara Jeannette kanye ati tumenyereye nyine ko abantu bose ari uko tubahamagara Tessa rero uba wicaye ku ruhande ari gufata amafunguro abona rwose uyu mukobwa yatangiye kurengera kubera ko ari kujya areba icyoroshye kanye ndetse ari no kumubaza ibintu byinshi biba bigaragara ko rwose atangiye kumwinjirira ahita ahaguruka rero maze akaza agafata ku rutugu kanye agatangira kumubaza ati sheri ngufashe iki se hari ibyananiranye kanye ati hoya nta kibazo byose rwose nabishoje Jeannette rero yatinze muri iri garaje yiganirira n'uyu musore ataha rwose yatinze cyane ajya mu rugo agasanga umugabo we rwose yahangayitse yamutegereje aramubura ahita amubaza ati byakugendekeye bite ko watinze mu nzira Jeannette ati imodoka yanjye yari yapfuye rero nagiye mu garaje uyu musore ahita amubaza ati amasaha yose bamaze bayamaze mu igaraje ubundi se niba iyi modoka itangiye kuguteza ibibazo kubera ko utayireka ngo ugure indi uyu mukobwa rero ahita abwira uyu musore ati ubwo nyine icyo kibazo uri kumbaza wakabaye rwose ukibaza iriya modoka kuko niyo y'inyabibazo uyu mugabo wa Jeannette rero ahita amubwira ati ariko kubera icyo usigaye nsubiza nabi usigaye nsuzugura cyane sinzi rwose ikibazo gihari kandi niba dufitanye ikibazo wakabaye ubimbwira maze rwose tukagikemura kuko ndabizi neza nta cyatunanira Jeannette uba wanarakaye ati mbabarira ndinaniriwe reka ntukarabane niryamire ntabwo nshaka gukomeza guterana nawe amagambo umunsi wakurikiye rero Tessa na Kanye nabwo bajya ku kazi akazi rero rwose baba bagasoje bategereje nyine ko hari abandi bakiriya bashobora kuza baba rero biryamiye ku ntebe kanye bayicaye Tessa amuryamyeho bari kwiganirira kanye rero babwira Tessa ati sinjya menyera ko rwose twiriranwa kubera ko mora numva wagira ngo twamenyanye ejo si ukukubeshya rwose ndagukunda cyane
uzi yuko ntaje kumenyera. Tesi ati nanjye nuko rwose sinanguhaga mba numva nta kibazo kuba twakwiriranwa. Baba kiri kwiganirira rero maze hakaba haje imodoka akanyahita avuga ati ubanza haje umukiriya. Tesi ati reka njye kureba. Kanyati hoya iruhukire rwose reka murebe. Kanyari ahita ahaguruka yihuta agasanganira iyi modoka ahita ajya kubona akabona havuyemo rero Jeannette nanone ahita amubaza ati bose ko isi ugaruka ni amahoro ihise yongera igira ikibazo se kandi byagenze bite mbwira rwose ndebe maze mpite mbikosora. Jeannette ati hoya ntugire ikibazo nta kibazo rwose imodoka ifite gusa nyirubwo aba ari kubivuga akora mu matuza y'uyu musore. Ati ahubwo nari ngiye guhaha muri zino karitsiye maze numva nanyura hano ngo ngusuhuze. Narakunze rwose narakwishimiye uri umusore mwiza wanyitayeho cyane. Ahita rero abaza Kanyati none se waba wafashe bya saa sita. Kanyati hoya nari ntarabona umwanya. Uyu mukobwa rero ahita yinjira mu modoka maze akamuzanira amateka we aba yazanye. Ati nabitekereje maze ntekereza ko rwose ngomba kukuzanira ikintu cyo kurya. Kanyati ariko ntabwo byari ngombwa. Uyu mukobwa ati impamvu nyine nabizanye ejo wampaye serivisi nziza numvaga rero ari mu buryo rwose bwo kugushimira. Kanyati ariko nakoze akazi kanjye kandi ni akazi mpemberwa buri kwezi. Jeannette ati ntabwo ariko byambuza rwose kugushimira. Kanyati nta kibazo urakoze. Afata rero bya byo kurya maze uyu mukobwa usubiye mu mutwe kugira ngo azane n'ibyo kunywa. Ahita agaruka maze agasanga ibi byo kurya bye yarazaniye Kanye ni Tesi ubifashe mu ntoki. Ahita abwira Tesi ati wowe se kuki ufashe ibi byo kurya? Ni wowe nabizaniye ko nabizaniye uyu musore. Tesi ati kumbe ntabwo ubizi. Ati uyu ni umugabo wanjye rero ikintu icyo cyose wamuha nanjye rwose tuba turi bugisangire. Niyo twaba ari two kurya duke tungana gute n'ubundi aratunzanira tukadusangira. Ati ahubwo se ko utazanye amafurushete yo kubirisha? Uyu mukobwa rero ahita yivumbura nyine kubera ko ntabwo aba yari azi yuko uyu musore afite umusheri. Ahita asubira mu modoka maze agahita agenda yarakaye. Jeannette rero ataha yarakaye cyane maze akagenda akicara muri saro. Umugabo arataha yamusuhuza akamwihorera. Uyu musore ahita abwira Jeannette ati nta no kunyakira se. Jeannette ati nta mwanya mfite. Uyu mugabo ahita amubwira ati watetse se ko nshonje? Jeannette ati hoya ntabwo natetse. Umugabo ati kubera iki se kandi wiriwe mu rugo umunsi wose? Jeannette ati umva ntutangire kunyiyenzaho, niba ukeneye kurya genda ujye mu gikoni witegurira amafunguro. Uyu mugabo rero ahita amubwira ati harya ibyo byose ni imishiha yuko tutaba twamaze mu gikorwa ijoro ryose. Jeannette ati turakoze kubimvugira. Ati urabona ukuntu kera tukiri abafiance wakoraga uko ushoboye kose maze rwose ukanshimisha ariko ubu rwose usigaye umfusha ubusa neza neza. Ntabwo rero njyewe nzakomeza kubyihanganira. Uyu mugabo aramubwira ati ariko nawe rwose sinzi ikibazo ufite, ubanza hari ukwiye kujya muri ya maduka babicuruzamo ukigurira ikiguhagije. Naho ubundi rwose sinzi ikintu ushaka ntako ntaba nagize. Ariko nyamara ntujya wishima uhora buri gihe umbwira ngo twongere ubuse ijoro ryose ntarimara muri ibyo. Uyu mukobwa ahita amubwira ati sawa niba nyine nta kintu ushoboye nanjye ntukagire ibyo mbwira kugukorera. Icyumvikana cyo nyine Jeannette ajya gushaka uriya musore Kanye buriya nyine aba ari gushaka umwunganizi. Mu by'ukuri rero asanga afite umugore, niyo mpamvu aba yagize umushiha mwinshi. Uyu mugabo wa Jeannette ahita ajya guhindura imyenda maze akajya mu gikoni agategura. Bimara kuboneka rero maze agategura ameza agahamagara Jeannette bakajya gufungura. Baraganira rero rwose maze rwose bakiyunga bajya mu buriri n'ubundi bagakora gahunda.
Janete rero n'ubundi bya bindi bya nyine atangira kumuzonga ashaka ko hari bamarije ijoro ryose. Ntabwo rwose abayumva ko uyu mugabo ajya ananirwa. Uyu mugabo rero arananirwa rwose, umunaniro ukenda kumwica. Arabyuka ati reka rwose nguhunge, ndabona ushaka kuzanyica. Arigendera maze Janete agasigara yitotomba ati umugabo wa feke gusa, uwakureba uko ungana n'ukureshya, uwakureba uko muri kosto yagira ngo rwose uri umuntu w'umugabo, nyamara rwose ntacyo wishoboreye. Ku munsi wakurikiye rero, Tesi aba ari we noneho uvuye kugura ibya saa sita ahita asanga Christian yamutegerereje mu nzira. Aba ari kwitambukira maze Christian agahita amufata ati nari ngutegereje. Tesi ati umva ntunkoreho, ntumfate rwose, ariko ubundi nta kazi na kamwe ugira, kubera iki abasore b'abakire mwirirwa muta umwanya gusa? Nta kindi kintu wabona ukora uretse kwirirwa untegereje. Urantegereza se? Hari gahunda twari dufitanye. Wampaye amahoro kuko Christian ati uzi nkunda n'ukuntu uvuga izina ryanjye, iyo urivuze gusa mba numva nishimye. Tesa tumva iyo mikino ntayo ndimo, njyewe urabizi mfite umugabo kandi ndamukunda, wishaka rero kunsenyera, singukunda kandi rwose nawe urabizi. Ahita rero yivumbura maze akigendera. Christian asigara ahagaze ariko uvuga tumva byanze bikunze ugomba kuzaba uwanjye, kari agahungu k'agakene ntabwo kakantwaye rwose umukobwa nkunda. Hashira amasaha make rero, Kanye uba wicaye ategereje rwose abakiriya ajya kubona akabona n'ubundi ya modoka ya Jeanette iragarutse. Ajya rero kumureba akamubaza ati hari ikibazo se imodoka yawe yaba ifite? Jeanette ati hoya nta na kimwe, narinje rwose kukureba n'ubundi ngo nkusuhurize. Ahita abaza Kanyerera ati none se harya ngo uyimariye? Kanye ati yego. Jeanette ati ko nta mpeta wambaye? Kanye ati ntabwo rwose turajya mu mategeko, ariko nyine nibyo turi guteganya. Jeanette ati ni ukuvuga ko rero uriya ni umushyeri wawe bisanzwe, ariko ntabwo rwose murasezerana? Kanye ati niko bimeze. Jeanette ahita amubaza ati none se uramukunda? Kanye ati cyane, ndamukunda cyane, uriya ni wo mwuka mpumeka. Jeanette ati ndagukunze cyane kubera ukuntu rwose uvugisha ukuri, gusa rwose nanjye narakwishimiye. Ubwo rero bicara bari kuganira, maze Jeanette akabwira Kanye ati urabyumva ute turamutse duhuriye ahantu maze tukicara rwose tukaganira? Kanye ati ntabwo byapfa gukunda kuko mba ndi ku kazi amasaha menshi, akazi kandi karangira gatinze, ubishatse rwose wambwirira aha nta kibazo. Jeanette rero uba rwose yiyegamishijwe kuri Kanye, ari nako ari kumukora ku matama agenda rwose amwikoreshwa ku rutugu. Nyamara rwose ubwo Tesi nawe aba ari hafi aho yikinze inyuma y'imodoka ari kumviriza, ari nako rwose abareba ibyo barimo byose umujinya wamwishe. Jeanette rero ahita abwira Kanye ati ndifuza kuba rwose naguha miliyoni nk'icumi cyangwa cumi n'eshanu maze ukaba wakwikorera akagaraje kawe gaciriritse. Kanye ati ukampa miliyoni cumi n'eshanu? Ati ubwo se koko mu by'ukuri waba uzimpereye iki? Ati ibyo bintu rwose ndumva ntabwo rwose binshishikaje, naba nagukoreye iki se cyatuma umpa ayo mafaranga? Jeanette ati hoya ntacyo waba wakoze rwose, gusa ni uko numva nkwishimiye, ndumva rero nifuza kuguhindurira ubuzima. Kanye rero ntabwo rwose abyitaho, nta n'agaciro abiha. Barakomeza bakaganira maze bagasezeranaho, Jeanette akagenda Kanye nawe agasubira mu kazi. Ku mugoroba rero barataha bagera mu rugo, Tesi uba warakaye rwose, baba bari gufata amafunguro maze Kanye akabwira Tesi ati mbabariye mukunzi ko uyu munsi rwose ntakuboneye umwanya, niriwe mfite akazi kenshi ntabwo nigeze mpumeka. Jeanette ariko uba warakaye rwose nta kintu na kimwe amusubiza. Kanye rero abwira Tesi ati ndagukunda cyane kandi uru buzima bwanjye urabizi, simba nifuza rero kugutakaza, nta nubwo rwose mba nifuza ko wababara.
gusa nanone ntabwo rwose ngukorera ibyo wakabaye ukorerwa kuko mba mbona ukwiye ibyiza kuko nyine ntabyo nshoboye turi mu buzima buciriritse mba nifuza rwose ubuzima burenzeho maze nkagukorera byose uko bikwiye Tesi ati nanjye ndagukunda cyane kandi rwose sinjya nifuza nanjye kugutakaza kuko ntangira ubuzima bwanjye ariko nanone ntukigore ntabwo rwose ukeneye ibirenze none se rwose niyo mpamvu utangiye kujya uba uri kumwe kenshi n'uriya mukobwa Jeannette kuko ari umukire nyine urashaka ubuzima burenze urashaka ibihenze byo kumpa Kanyati hoya uriya nta nubwo ari umukobwa ahubwo ni umudamu kandi afite umugabo ntabwo rwose byavamo nta cyavamo hagati yanjye nawe nuko gusa tuba turi kuganira Tesi Tesi ati none niba nta kintu kiri hagati yanyu kuki yakubwiraga ko azaguha miliyoni 15 ayo mafaranga yose yaba ari ayiki Kanyati ibyo wabikuye he Tesi ati nabumvaga ibintu byose mwaganiraga Kanyati biriya rero rwose sinigeze mbifata nk'aho ari ibya nyabyo ariko ntabwo bishoboka agute se umuntu yaguha miliyoni 15 nta kintu wamukoreye urumva se w'ibyo bintu bishoboka ntabwo bishoboka rwose niyo mpamvu ntongeye no kubitekerezaho Tesi rero ahita yihoberanira na sheri we akamubwira tumva nkubwire rwose mba numva nta kintu cyakunkurira iruhande niyo mpamvu nzarwana intambara izo arizo zose z'abashaka kukuntwara Kanyati ahita aseka maze akikubita mu gituza ati burya ndakomeye rwose umugore wanjye arandwanirira bahita baseka maze bakongera bakihoberanira urukundo rwabo rukongera rukagenda neza rwose gusa nyine Tesi we rwose ntabwo abashizwe ahita ava mu rugo maze akagenda akajya kure gushaka aho Jeannette ababa aragenda akinjira mu gipangu maze akatangira kubaza ahereye ku nzu ya mbere ati mwandangira ahantu haba umukobwa witwa Jeannette atangira kwerekana nyine uko angana n'uko areshya maze uyu mugabo rwose ubumufunguriye ahita amubwira ati ni amahoro se ko ngo uri gushaka ari umugore wanjye Jeannette ahita amubwira ati ngize imana rwose mpise nkugeraho na mahoro rwose ubwo ari wowe mbonye ati rero rwose narinje kwiyama umugore wawe yirirwa agenda kuri sheri wanjye yamubujije guhumeka sinzi icyo amushakaho none ari kumubwira ko akeneye kumuha amafaranga ndagira ngo rwose uze kumumbwirira ko mwiyamye ku musheri wanjye dore rwose afite n'umugabo uwo mwanya amara ajya kwiruka kuri sheri wanjye najya awumara ari kukwitaho nandekera umukunzi twari twimereye neza none rwose arashaka kudusenyera umubano Uyu mugabo rero atungurwa ati Jeannette umugore wanjye yiruka kuri sheri wawe kuko nyine Jeannette ubundi n'umugabo we baba ari abakire cyane abari kureba rero uyu mukobwa wambaye rwose utuntu duciriritse uri kuvuga ngo Jeannette yiruka kuri sheri we maze akabona hari ntibishoboka ahita amubwira ati none se ubundi muziranye hehe Tesi ati Jeannette nyine yaje ku igaraje dukoreraho ngena sheri wanjye aje gukoresha imodoka ati kuva uwo munsi rero ntabwo rwose akihava ahaza buri munsi aje kumureba ati ahubwo yaza gusohoka rwose nkabimwibwirira uyu mugabo rero yumva iby'igaraje maze yakwibuka ko ari rwose hari n'umunsi yatinze gutaha cyane maze akamubwira ko yari ari mu igaraje atangira rwose nawe kubitekerezaho abwira uyu mukobwa ati ngaho itahire ndamukubwirira humura nta kibazo Tesi rero ataha maze uyu mugabo agahita yinjira mu nzu asanga nyine Jeannette yicaye mu ntebe agahita amubwira ati mbwira ukuntu usigaye uca inyuma ati rwose nkabibona ukuntu uri kunkoresha akazi katarangira ati naho n'ubundi kubera kutanyurwa kwawe urashaka kujya gushaka abandi basore Jeannette ati ariko se ubundi ibyo uri kubikura hehe uyu mugabo ati hano havuye umukobwa yaraje kukwiyama ngo urashaka kumutwarira umusore ukora mu igaraje Jeannette ati ngewe urumva koko ntakwiteza umusore ukora mu igaraje ubusurande ukabona ndi kuri urwo rwego ntukumva amabwire uriya mukobwa rwose yakubeshye urumva ngewe ibyo bintu nabikora
uyu mugabo koko abitekerezaho maze akahita avuga ati ariko koko umugore wanjye rwose ntabwo yakwiteza ubwo busore bukora ku magaraje. Ahita amubwira ati mbabarire nshobora kuba mpubutse, maze akamusaba imbabazi bakongera nyine bakiyunga, ibyo bikaba birarangiye. Naho rero Tesi warataha maze Kanye akamubaza ati uvuye hehe. Tesi ahita amubwira ati sheri ntabwo wabyumva, ubu rwose mvuye kurwana intambara y'isi yose, mvuye gushaka Jeannette Ngizimana, nihuriye n'umugabo we wanyawe ndamwiyamye rwose ngo amvire ku mugabo. Kanye araseka akenda gupfa ati mbwiza ukuri, ubu se wahabwiwe n'iki? Tesi ati nahashatse mpaka mpageze. Kanye ati ariko ndakwemera rwose, ubundi ni wowe sheri wanjye, urabona ukuntu rwose wakoze akazi k'indashyikirwa, wakoze cyane, ndakwemera kandi ndagukunda, n'ibi byose ndabigukundira, nkunda ukuntu uri umukobwa w'intwari, wakoze kumwiyama, namva inyuma rwose kuko ngewe nta n'ikintu mushakaho. Bahita bongera bakihoberanira maze rwose bagahita biryamira. Ku munsi rero wakurikiye n'ubundi bajya ku kazi. Christian noneho aza ku kazi maze akavugana na bosi wabakanye, aramubwira ati rero hari imodoka nshaka kugura, ariko ndifuza ko nyine hari umuntu umwe wa hano wamperekeza maze akajya kumfasha kuyitestinga kugira ngo rwose ntaba nayijyana ifite ikibazo. Ndifuza kuyikuraho ndi buyigure maze kumenya ko nta kibazo na kimwe ifite. Bosi wabo rero aramubwira ati nta kibazo, ati rwose umuntu wese ushaka hano wamujyana. Christian ahita amubwira ati ndifuza Tesi, ati reka buriya ndanamukunda, ndifuza ko rwose twanagenda tuganira. Bosi ati koko se ukunda uriya mukobwa? Ati yiriranwa nyine na kariya gahungu, ariko ubona atari ibintu bifatika kuko nyine kariya gahungu nta mafaranga gafite. Urabyumva rero yuko ubishyizemo intege nyine byavamo kandi neza. Uyu mubosi ahita abwira kandi Christian ati humura ndabigukorera, aragenda rero agahamagara Tesi maze agahita amubwira ati hano hari umukiriya akeneye kujya kugura imodoka kandi arifuza ko ari wowe umuherekeza. Tesi aba agikubita amaso Christian ati rwose bosi ntabwo turi kujyane, shaka undi muntu umuherekeza. Bosi ahita amubwira ati ubwo urahitamo bibiri, uramuherekeza cyangwa ukuramo iyo taburiya ushyire hariya maze rwose uhite witahira akazi uba ukabuze utyo. Tesi rero atekereza ko kano kazi ariko kababeshejeho kandi agakoze igihe kinini maze akemera akajyana n'uyu musore. Hashira umwanya rero bagiye maze Kanye gatangira kumushaka, aramushaka ahantu hose akamubura. Abaza rero undi mukanishi mugenzi we ati nta sheri wanjye waba wamboneye. Uyu mukanishi ahita amubwira ati sheri wawe rwose yajyanye na Christian. Bosi yamubwiye kumuherekeza kugira ngo ajye kumufasha gutestinga imodoka nyine agiye kugura. Noneho Kanye rwose aba yenda kwiyahura neza neza, agahinda karamwica ukuntu sheri we yajyanye n'uyu musore. Gusa nyine mu kanya gatoya Tesi abagarutse maze agasanga Kanye yarakaye. Tesi aramubwira ati sheri aho kugira ngo banyirukane rwose nahisemo kumuherekeza. Kubera ukuntu rero noneho Kanye rwose aba yarakaye, aba yashatse ibintu biryana ku mubiri maze akabyicarana. Ajya kubona akabona rero na Christian aragarutse nyine kuko nawe agaruka muri iri garaje. Kanye rero aragenda akamuturuka inyuma agahita amusiga ibi bintu ku ijosi. Uyu musore rero agenda yishimagura ahantu hose, ibi bintu biba biri kumurya cyane bimubaba bimeze nk'urusenda. Ahita ajya mu modoka ye maze agataha, ariko n'ubundi agenda ari kwishimagura yishimagura. Tesi rero ahita abwira Kanye ati ubundi ni wowe wanjye, aba bose barashyigikiranaga ku buryo icyo umwe yakoreraga wamubangamiye waba kubona rwose nta n'umwe muri bo ubabaye. Tesi aramubwira ati nizere ko noneho uriya musore atazagaruka, uramwumvishije uramukosoye umweretse ko nyine ubunini atari bwo bugabo.
kagira araseka maze nabaraho bose bagaseka ukuntu rwose kigihungu cyagiye kiri kugenda cyishimagura ahantu hose gikenda gukuramo imyenda baba bakibereye rero n'ubundi mu byishimo rwose by'ukuntu bakosoye uriya musore maze Jeannette akaba aragarutse aza rero noneho yiruka rwose yihoberezwa kanye ati sheri ati nari ngukumbuye ati ngwino ngusohokane Tesire rwose nta mikino we aba afite habe namba ahita amubwira ati ariko ubundi wowe ntabwo wumvise ibyo nagutumye nk'umugabo wawe ntabyo yakubwiye uyu mukobwa rero ahita abwira Tesi ati ariko ubundi wowe uba wikarakasa mu biki uyu ntabwo ari umugabo wawe kubera yuko ntabwo murakora ubukwe mu mategeko ubwo rero niba mutarasezerana mu mategeko ni ukuvuga ko rwose ntacyo mupfana umuntu uwo ari we wese yaba umugore we kuri ino nshuro Tesi ati ariko wowe ufite umugabo ugute uri kwiruka kuri sheri wanjye kandi nyamara ufite umugabo Tesi abona uyu mukobwa atari kumva ibyo ari kumubwira ahita agenda akazana ibivitanje maze akaza agahita abimumenaho abakimara kubimumenaho umugabo we rwose uba wamukurikiye nawe akaba arahageze uyu mugabo wa Jeannette aba yananiwe kumwizera maze agafata icyemezo cyo kuzajya amukurikira akareba ahantu aba agiye koko rero amukurikira akabona yaje muri rya garaje araza rero agahita akubwira n'uko bamaze kumumenaho ibivuta uyu mukobwa bari kwihungura abakimukwita amaso ati wowe se kandi ugeze hagute ati ibi ngibi uri kubona ntabwo ari byo uyu mugabo ahita amubwira ati rwose nari nabitekereje ko uyu mukobwa ibintu yavugaga byari byo kuko uyu mukobwa nta mpamvu n'imwe rwose yari kubeshya byagaragariraga amaso yari ababaye bigaragara kumbe koko nibyo uba waje gutereta uyu musore koko Jeannette uri ku rwego rwo kuza gutereta abana b'abakanishi Jeannette rero nawe uba warakaye ahita abwira uyu mugabo ati impamvu nyine mba naje gutereta aba bose ni ukubera ko rwose utakimpaza ntabwo nawe ukimfatira umwanya nyine ngo maze unshimishe usigaye mpfusha ubusa rero rwose nishakiraga agasore gafite imbaraga kugira ngo rwose kajye kareba uko kangenza naho wowe rwose usigaye mpfusha ubusa uyu mugabo ahita akurura Jeannette maze akamushyira mu modoka agahita amutahana bagera mu rugo agahita amusingira ibintu bye byose abimushyirira muri valise maze akamubwira ati mvira mu rugo wakirarawe nirirwa nkora ngakora cyane amafaranga yose nguha kugira ngo wimeze neza kugira ngo rwose ubeho neza yose usigaye ushaka kujya kuyahonga abagabo ubwo bwiza bwose ufite jya umenya ko ari imbaraga zanjye ubwo rero rwose niba ubona nyine ntacyo nkumariye igendere maze abo bagabo ujye ubashaka ariko rwose utari mu rugo rwanjye ako ni agasuzuguro amuzingira rero ibyenda bye byose yarangiza amavarize akagenda akayatereka hanze Jeannette ahita amubwira ati nta kindi kintu kimushoboye uretse nyine gufata imyenda y'umuntu ukayijugunya hanze nta mbaraga na zimwe wigirira uretse izo guterura ayo mavarize uyu mugabo yari ahita amubwira ati genda rwose mvira mu buzima sinshaka kuzongera kukubona ukundi naho rero kanye we asigara abwira Tesi ati ariko nkunda rwose ukuntu uri indwanyi nta muntu n'umwe ujya ukumenyera ndabikunda cyane kuko nyewe ubyananiye uhita ubinkorera rwose udatekereje kabiri aba bombi barongera bakihoberanira maze Tesi akamubwira ati ushaka gupima imbaraga zanjye azagukoreho azamenya rwose imbaraga mfite uko zingana mu igarajeho rero bose babo aba yabateranyirije hamwe ari gusomera Tesi ndetse na Kanye atari ko mwebwe ni ukuvuga ngo igaraje ryanjye mwarigize aho murwanira ati hahura intambara zidashyira kandi kubera mwe babiri ndashaka no kubabwira ko akandi kantu gatoya kazaba ari mwe mugateje ndahita mbirukana mwese
abakiri kubasomera maze akahita abona imodoka nziza cyane irinjiye, ahita amenya nyirayo rero iba ari umugabo w'umukire cyane wamufashije kugira ngo ashingire igaraje. Ahita ahaguruka maze akagenda yiruka. Uyu mugabo rero ahita ava mu modoka akaza agasuhuzanya n'uyu mubosi wabakanye. Uyu mugabo rero ahita abwira uyu mubosi nyine ubuje ati, bosi hari hashize igihe kinini cyane ntababona. Nyamara rwose uyu mugabo w'umukire aba ari kubwira bosi wabakanye ati, hano hantu ndabona rwose warahaguye, wahageze heza, harimo ibikoresho byinshi, ni ukuri wabaye umukozi w'umuhanga. Uyu mubosi wabakanye ati, byose ndabikesha wowe, yataba wowe rwose ntabwo mba ndi hano, ni wowe wanshingiye iri garaje, maze rwose unampa amafaranga yo kugira ngo nditangize neza. Uyu mubosi rero ari kubwira bosi wabakanye ati, hoya nawe ariko ntugakabye, aka ni akantu gato cyane. Maze bosi wabakanye ahita ahamagara aba bose ati, muze mushimire bosi wanjye. Baraza bose maze bakajya baryama hasi babwira uyu mugabo w'umukire bati, warakoze, ni ukuri warakoze cyane rwose. Uyu mugabo rero yitegereza aba bakanishi bose maze akababonye tesi, ahita abaza rero bosi wabo ati, uyu nawe se ni umukanishi? Bosi wabakanye ati, cyane nawe ni umukanishi. Uyu mugabo ahita yishima maze akamubwira ati, ni ukuri komereza aho rwose. Arababaza ati, none se arabizi? Batarabizi cyane ahubwo kurusha abahungu benshi mububona hano. Ahita amukora mu ntoki ati, ndakwishimiye kandi komereza aho rwose. Ahita rero abwira uyu mubosi wabakanye ati, ngwino tujyane muri biro maze tuvugane. Baragenda rero maze bakaganira, akamubwira ati, niba rwose hari n'andi mafaranga ukeneye uzambwire nta kibazo nkwagure, kuko ndabona ibintu byose warabikoze neza. Nasohoka rero bagarutse hahandi maze bagasanga Kanya nyine nk'ibisanzwe na Tesi bongeye bicarira ku ntebe, Kanya yicaye Tesi amuryamyeho. Uyu mugabo w'umukire ahita abaza bose ati, ariko bariya wagira ngo barakundana? Bose babakanye ati, cyane ati, bariya barakundana ati, baranabana rwose nubwo batarakora ubukwe, ngo bakundanye kuva kera hose, n'ubundi baje mu igaraje ariko basanzwe bakundana. Ati, none se ubundi kubera iki nyine bakora hano? Uyu mubosi ahita amubwira ati, bararangije kaminuza maze babura akazi, bahisemo rero kuza kuba bibereye muri iri garaje kugira ngo babe bashaka uko babaho. Uyu mubosi ahita amubaza ati, koko se baranize bariya bana? Ati, ariko ntakubeshye, nkibona uriya mukobwa numvise ntazi ukuntu mbaye, uriya mukobwa namubonye maze nibuka umukobwa wanjye wapfiriye muri agisida ari kumwe na mama we. Ati, ubu rwose yari kuba angana kuriya? Ati, nkimukubita amaso nta kindi kintu nahise ntekereza, n'ubu ndacyumva biri kunyiruka mu mubiri, byanze kumvamo ahubwo ko atari n'umwana wanjye rwose. Uyu mukire ahita abwira uyu mubosi ati, umva mbabarira rwose, mvugane na bari abana kubera ko bari abana banibukije ibintu byinshi. Aturetse kandi no kuba rwose uriya mukobwa anyibukije umwana wanjye, nanibutse nyine mu gihe cyanjye cy'ubusore ukuntu nanjye n'umugore wanjye twarakundanaga ku buryo tutajyaga dutandukana. Ibi bintu rwose binyibukije ubuto bwanjye. Bose babakanye rero ahita amubwira ati, nta kibazo rwose wavugana nabo. Aragenda rero akicara kuri izi ntebe nabo baba bicayeho maze akababwira ati, ndifuza kuganira namwe. Ati, nimumbwire rero ibi bintu mubimazemo igihe kingana iki? Bati, rwose tubimazemo imyaka ibiri. Ati, none se ko bambwiye ko mwanize mufite amadiplome, kubera iki mwahisemo kuza hano? Kanya ati, rero rwose bosi twabuze akazi, aho kugira ngo rero twicare twaje kuba dukora akangaka tube tubona amafaranga makeya nibura yo kudutunga. Uyu mugabo ati, rwose ndabishimye kuko nta mpamvu zo kwicara ngo utegereje amafaranga menshi kandi utazi aho azava. Ati, none se kuva ryari mukundana? Kanya ati, njye n'uyu mukobwa
twakundanye guhera cyose tugitangira secondaire na n'uyu munsi turacyakundana ntabwo tujye dutandukana ndetse rwose twifuza kuzakora ubukwe njye nawe uyu mukire rahita abwira aba bana ati ndashaka rero kubabwira ikintu kandi gikomeye nabishimiye cyane nkibabona rwose mwanyibukije umuryango wanjye uyu mukobwa namukubise amaso mpita mbona umukobwa wanjye ariko yapfiriye muri agisida njyewe nyine mubona aha nta muntu n'umwe ngira ndibana njyenyine nta famiye ngira kanye rero na tesi bati ihangane n'ukuri ati rero rwose ndifuza yuko nabaha akazi murabyumva mute ndamutse mbahaye akazi maze mugakora muri kampani yanjye ati harya wowe kanye ntiwambwiye yuko wize ibintu byerekeranye n'icungamutungo ati yego ati twese nibyo twize uyu mugabo ahita akubwira ati rero ni ukuri nari nkeneye rwose n'abantu bize ibyo bintu kugira ngo bakore muri kampani yanjye ariko noneho mwebwe ndashaka ko muba umwihariko ndashaka nyine ko muzakora akazi muri kampani yanjye ariko mukajya munataha iwanjye mukaba ariho muba maze rwose mukaba nk'abana banjye tukaba umuryango abo bana bararebanye maze rwose bananirwa kugira ikintu bamusubiza arababwira ati rero nimugende mubitekerezeho maze nta kibazo muzambwire arabasezera rero maze akagenda kanye rero na tesi barataha maze bagataha bagize ubwoba bagera mu rugo tesi atumva nkubwire ati uriya mugabo yanteye ubwoba gutuma umugabo w'umukire tubonye ubwa mbere yifuza kuduha akazi maze tukajya tunaba iwe kanyati njyewe natekereje ko rwose wabona akoreshwa n'imyuka mibi wabona ashaka kudutangamo ibitambo wabona baramusabye umukobwa n'umuhungu maze akaba ari twebwe yaguyeho akaba ari twebwe rwose agiye gutanga ati none se urumva koko ari gute umuntu w'umukire kuriya yadukubita amaso bwa mbere akaduha akazi yego ndabyumva noneho akarenzaho no kutubwira ngo tujye tubiwe maze tumere nk'aho turi abana be tesi noneho yumva ibyo kanya ari gutekereza uwo muntu agahita aseka ahita abwira kanya ati ariko wowe noneho rwose warengereye ati ariko ngiye nanone ndumva mu mutima wanjye hongera hagatuza ati kubera yuko uriya mu bose dukorera ntabwo rwose yaba akiriho aramutse uriya mugabo akorana n'imyuka mibi kuko nawe yamugiriye neza wabyumvise ko ariwe rwose umugereje hariya ahubwo ushobora gusanga amasengesho yose twasenze ari kunyura muri uriya mukire kugira ngo rwose bigerweho ati kubera kurega nyine ibintu byose byiza biva ku Mana binyura mu bantu nta kintu kimwe cyahanuka mu ijuru ngo kigwe hasi ndumva ahubwo njyewe ntangiye gutuza nta nuko kandi dukwiye kwitesha aya mahirwe kubera ko nyine ni njye nawe byari kuba bibi iyo atwara nkanjye gusa cyangwa agatwara wowe gusa turi babiri reka rero twemere rwose dufate izo risike twemere ko turi babiri reka twe kubyitesha nta mpamvu zo kumva ko tumeze neza mu bukene nyamara twarize ariko dukora utuzi duciriritse niba tugize amahirwe yo kubona akazi keza reka rwose nta kibazo tubyemere kanyere nahita mubwira ati niba wumva mu mutima wawe utekanye kandi rwose ukaba wemeranya n'umutima wawe ko nta kibazo reka nta kibazo ubwo tubyemere bahita bahoberana maze tesi agahita abwira kanya ati wabona ibisubizo byacu binyuze kuri uriya mukire kanya rero ndetse rwose na tesi bahamagara wa mukire maze bakamubwira bati twabyemeye rwose gukora ka kazi no kuba iwawe arababwira ati nta kibazo noneho mufate ibintu byanyu maze muze bajyayo rero maze bagerayo bakicara muri saro bajya kubona bakabona arinjiye barahaguruka nyine ngo bamusuhuze abari kumwe n'umukobwa uyu mugabo rihita abwira uyu mukobwa ataba niba bakitse twari dutegereje akabwira kanya ndetse na tesi ati uyu rero ni umukobwa wanjye wa hano mu rugo niwe unkorera imirimo ya hano ahita abwira uyu mukobwa ati genda ubereke ibyumba byabo kanya ariko rwose bosi
twamenyereye kuba mu cyumba kimwe nge na Tesi. Uyu mupose atabaza Tesi ati Tesi nibyo Tesi ati cyane tuba mu cyumba kimwe rwose ubuzima bwacu bwose nibwo tuba twumva dutekanye. Uyu mugabo rero ati nta kibazo ati nagenda bereke icyumba kimwe. Baragenda rwose agasigara seka ati ariko rwose urukundo ni ikintu gitangaje ati ngo barashaka kuba mu cyumba kimwe ati gusange nta kintu rwose bintwaye. Baragenda rero bakabereka aho bashyira ibintu byabo maze bakagaruka bakicara muri saro. Bamuzanira rero amasivi yabo agatangira kuyareba abaza aba bakobwa ati ariko ubundi ko ndeba rwose amadiplome yanyu ameze neza kandi mwabonye n'amanota menshi ni gute nta hantu na hamwe mwigeze mukora. Bati nyine akazi twarakabuze. Ati nta kibazo gusa ubwo ni amahirwe yanjye kuba mbagize kuko ndabibona rwose ko muri abahanga n'uriya wabakoreshaga mu igaraje yarabimbwiye ko mwitangiraga akazi ke. Atangira gukomeza kubabwira ati nk'uko nabibabwiye rwose munyibutsa umuryango wanjye. Ati uyu mukobwa anyibutsa rwose umukobwa wanjye. Nabayeho njyenyine rero ndumva rwose ni mwamuraha nzaba niyumva nk'umuntu nyine ufite umuryango hafi. Tesiro niho ahita amubwira ati natwe twabayeho twenyine tutagira ababyeyi kuba rero twaba tubafite mu buzima natwe bizatuma rwose twumva nibura dufite umubyeyi utureberera. Uyu mugabo ahita ababwira ati ndabishimiye bana banjye maze akabahagurutsa akabahobera. Arongera akababwira ati kandi ni karibu rwose murisanga mwisanzure. Arababaza ati none se mufite imyenda yo kujyana mu biro ejo muzatangira akazi? Bati tuzatangira ejo. Bahita bishima ariko bakwibuka imyenda bakireba bati rwose ntayo dufite ni uko twambara. Kandi nyamara Kanyaba yambaye umupira n'ikabutura naho rwose Tesi nawe yambaye agapira n'agapantaro biri aho nyine. Uyu mugabo ahita ababwira ati ntimuhangayike ibyo byose rwose turaza kubitunganya nta kibazo. Ahita ababwira ati nimugende mukarabe maze tujye ku meza ubundi muruhuke kare kuko nyine ejo ni umunsi w'akazi. Bagenda bishimye baba bumva ibintu biri kubabaho ari inzozi gusa. Buracya rero maze Kanye na Tesi bagatangira akazi ibintu rwose biba ari umunezero gusa. Baba basigaye noneho ari abasirimu batangiye kwambara neza baba bakeye rwose. Nyuma y'amezi make rero akazi noneho baba bamaze kukamenyera ari abakozi b'abahanga rwose muri iyi kampani y'uyu mugabo we ari ababafashije. Umunsi umwe rero hari presentation baba bagomba gukora we ntabwo aba hari abari mu mahanga ku kazi rero rwose bamubwira ko uyu mukobwa n'uyu muhungu bitwara neza cyane ibintu byose babikora neza ko rwose bafite ubuhanga butangaje. Mu masaha y'umugoroba rero arabahamagara maze akabahamagara kuri video call baravugana maze akabashimira ati ni ukuri mwarakoze cyane kuva mwaza mu buzima bwanjye nsigaye rwose mpora nishimye. Ikindi kandi mukora akazi neza ndabishimiye kandi ndabakunda cyane. Nabo bati ni ukuri nabo warakoze kudufasha rwose bosi. Ati ntabwo nshaka ko ari uko muzajya munyita ndifuza ko muzajya mumpamagara papa. Ati gusa mubitekerezeho mufate umwanya wanyu maze rwose nta kibazo igihe bizakundira ariko nicyo cyifuzo cyanjye nyamukuru cy'uko umunsi umwe nzumva mumpamagara papa. Bakupa telefone rero maze bagahita baseka bati papa ariko bivugitse neza nta kibazo rwose n'ubundi ni papa wacu kuko yadukuye kure. Tesi rero ahita abwira Kanye ati kandi rwose felicitasiyo usigaye ukora akazi ugashyiramo imbaraga. Kanye nabati nawe nuko kandi urabizi nyine umfasha muri byinshi n'ubundi byinshi turabifatanya. Tesi ahita amubwira ati aya mahirwe twagize ntabwo tugomba kuyapfusha ubusa tugomba gukora akazi cyane kandi tugashyiramo umwete maze rwose papa wacu akajya ahora rwose atwiyumvamo kandi yumva ari proud yacu.
umusumwe rero kanya ndetse na tesi baba bicaye ku meza bari gufata ibya mu gitondo, maze bakumva rwose uyu mupapa wabo ari kwitonganya atongana n'umuntu kuri telefone. Kanya yitabaza tesi ati ariko kubera iki papa wacu asigaye ahora avuga nabi kuri telefone? Tesi ati n'umufatanyabikorwa we uba uri kumutesha umutwe, basinyanye kontra n'undi rwose bamaze kuyisinya, uyu mufatanyabikorwa ushaka kwisubira kandi niwe wayisinyiye we rwose ubwe. Ati rero rwose mba numva icyanyereka nk'uyu mugabo nkaba ari njye mwivugishiriza, kubera ko ndabona azatuma papa wanjye arwara umutima, kandi ni umwana mwiza cyane ntabwo amashaka ibintu bimubangamira. Kanyarira ahita amubaza atari kuwundi abantu bagira ubwenge, ni gute umuntu yisinyira kontra ari we wayisinye hanyuma nyuma agashaka kwisubiraho kandi yayisinye yayisomye? Kanyarira ahita anabaza tesi ati ariko usigaye ukunda cyane rwose papa wacu, usigaye umwiyumvamo? Tesi ati cyane, erega ni umupapa mwiza atubanira neza kandi aritonda, ntabwo mashaka rwose abantu bamutera stress. Kanyarira ariko nanjye rwose ni uko. Ku mugoroba rero Kanyarira na tesi baba bicaye muri saro, naho papa wabo aba yagiye kuri banki kuzana amafaranga kandi menshi cyane. Wa mukobwa ari bakorera mu rugo aza yiruka ati mwebwe muracyari hano? Kandi bosi yamumagaye akambwira ngo mwese muve mu nzira, ngo rwose arabona akurikiwe n'imodoka kandi y'abajura. Ati mwiruke, nimwiruka mujye kwihisha. Baba bagihaguruka rero maze papa wabo akaba arinjiye n'akavarize karimo amafaranga, ati nimwihishe rwose nkurikiwe n'abajura kandi batugezeho. Kanyarira rero na tesi bajya kwiruka, maze tesi agahita abona urugi ntabwo rufunze ahita avuga ati reka mbanze mfunge. Ajya gufunga bakaba babagezeho maze bagahita bakubita urugi bakinjira, bahita bababwira bati mwese muryame hasi kuko baba bafite imbunda. Barababwira bati rero nimutubwire bosi ari hehe? Bati ntawuhari. Bati none amafaranga yo ari hehe? Bati nta mafaranga ari hano. Bati nimutubwire cyangwa tubarase. Bati rwose nimutubabarire ariko nta mafaranga ahari kandi na bosi ntawuraha. Tesi akomeza guhakana, maze aba bajura baba bamaze kugira umujinya bagahita bamurasa ku kaboko akabayikubise hasi. Ubwo bahita bumva kandi imodoka za polisi hasi, bahita rero basohoka maze bakiruka. Papa wabo rero ahita aza yiruka agasanga rwose uyu mukobwa aryamye hasi, ati mukobwa wanjye barakurashe, kubera iki rwose utavuze aho ndaho kugira ngo bakurase? Wari kuba rwose wabaretse bakaza bagatwara aya mafaranga. Bahita bamuterura rero bihuta maze bakamujyana kwa muganga kuko bari kuva amaraso menshi. Bamugeza rero kwa muganga maze bakaba bahagaze aho bategerereza abaganga bakajya kumwitaho. Muganga arasohoka maze Kanyarira ahita amubaza ati mbwira ameze ate sheri wanjye? Muganga rero ahita amubwira ati rwose nta kibazo gihambaye gihari, kubera ko isasu twarimukuyemo kandi n'amaraso twabashije kuyahagarika, ariko nanone ikibazo ni kimwe, ubu rwose ntabwo arakanguka aracyari muri koma. Gusa nyine ubu mwajya kumureba. Baba bakivuga ibyo rero maze papa wa ba Kanyarira ahita atangira gukorora, ubabona rwose ameze nk'ufite ikibazo cy'umutima, aba ahumeye kubona adahumeka. Muganga rero ahita abwira Kanyarira ati ahubwo wakabanje gutahana rwose uyu mupapa maze akajya kuruhuka, kuko nawe urabona ko ananiwe cyane. Kanyarira ahita avuga ati reka mutahane ndahita ngaruka mbone kwita ku mukunzi wanjye. Ahita abanza rero agatahana uyu papa wabo maze akagaruka kureba umukunzi we. Araza rero akicara imbere y'igitanda maze akamufata mu kiganza aramubwira ati rwose mukunzi wanjye nizere kuri kunyumva nubwo umeze nk'usinziriye. Urabizi ko twavuganye ko ntawe ugomba kuzajya kure y'undi, uramenye rwose ntunsige kuko nanjye nahita niyakura nkagukurikira. Ndagukunda urabizi kandi ntabwo nashobora kubaho udahari. Kanguka rero rwose kuko ndagukeneye kandi ngukeneye uri muzima iruhande rwanjye. Gusa nanone uri intwari, ndagushimiye rwose ko wabaye intwari. Akomeza rero kumubwira ukuntu amukunda no kumubwira amagambo meza maze
uyu mukobwa agahita anyeganyeza ikiganza. Kanyerera ahita agenda maze akahamagara muganga. Muganga rero araza maze akabona neza rwose ko uyu mukobwa yakangutse. Gusa akanguka avuga ati hano ndi ni hehe? Bati uri kwa muganga. Ati ndashaka kubona papa wanjye. Ati papa wanjye ameze neza? Ati rwose ndashaka kumubona. Bati tuza humura uramubona rwose, turaje tumuhamagare maze aze kukureba. Uyu mupapa rero ajya kureba Tesi. Tesi raba kimubona kwishima, ati ndishimye rwose kumeze neza. Uyu mupapa wabo rero nawe tamubwira ati nanjye ndishimye rwose kukangutse. Gusa nyine ibyo sasu ningeri yagombaga gufata, ariko nyamara wanyitangiye. Kubera iki rwose utatumye ariya amafaranga bayatwara? Tesi ahita amubwira ati nabaye mu bukene kandi bukabije mbuba igihe kinini. Nta wundi muntu nakwifuriza rwose kubaho mu buzima bw'ubukene. Ntabwo rero nari gutuma bafata amafaranga yawe yose wakoreye ubuzima bwose ngo bayatware. Nagombaga gukora igishoboka kugira ngo rwose batayatwara. Uyu mupapa yahita ababwira ati muri intwari rwose cyane. Barataha rero kuko Tesi aba yiborohewe. Gusa hashira iminsi papa wabo nawe agatangira kugira imbaraga nkeya, maze rwose agatangira kurwara no kugenda aremba. Umunsi umwe rero arabahamagara aryamye mu buriri akavuga ati nimuze hano. Baragenda bakamwegera maze akababwira ati bana banjye rero nkunda, ngiye kubabwira ikintu gikomeye. Ubu uko mubona ngenda rwose ncika imbaraga buri munsi ncika intege. Ati bansanzemo kanseri, niyo mpamvu rwose mubona meze nabi kandi igeze ku rwego rwo hejuru. Nta gihe kinini rero ngifite cyo kubaho. Tesi rero ahita atangira kurira ati hoya wimbwira ibyo bintu, ntabwo rwose umubyeyi maze igihe gito niboneye nawe namubura gutyo. Bose baba bamufashe ibiganza maze akababwira ati nimuhumure rwose bana banjye, ubu mfite umunezero kuba narababonye nk'abana banjye. Ubu rero rwose niyo nava ku isi ntacyo byaba bimbwiye, kubera yuko umunezero wose nagombaga kubona narawubonye, ndabafite nk'umuryango wanjye kandi mwanyitayeho. Tesi ati hoya turacyagukeneye, urabizi turagukeneye mu buzima bwacu rwose kandi dukeneye ko ukomeza kutuba hafi. Tesi akomeza amubwira ati ndagukunda cyane rwose, ndagukunda kandi urabizi ko rwose uri papa wanjye. Papa we rero ahita amubwira ati nanjye ndagukunda cyane mwana wanjye, ngufata rwose nk'umukobwa wanjye umwe rukumbi, kubera yuko wafashe isasu ryagombaga kunyica ariko n'ukuri uranyitangira. Ni ukuvuga ko rero uri marayika murinzi rwose wanjye woherejwe avuye mu ijuru. Baba bagiye kuganira rero maze hakaba hinjiye umukobwa, yinjira avuga ati bosi ntabwo rwose nari nzi yuko urwaye kandi urembye. Maze uyu mupapa agahita amubwira ati uyu ni umwavoka wanjye, ndishimye rwose kuba ari hano. Ahita rero amubwira ati aba bana ni abana banjye. Afata rero ikiganza n'ubundi cya Tesi maze akamubaza ati urabyemeye kuba umukobwa wanjye? Tesi ati cyane, nabyemeye kera kandi uri umubyeyi wanjye nkunda nanishimira. Ahita rero uyu mupapa rero ahita abwira uyu munyamutegeko we ati ndifuza ko rero ibintu ngiye kuvuga rwose wabinotifiya. Nawe ati cyane. Ahita rero abwira Kanye ati ndifuza yuko 60% y'ibyo ntunze byose byazaba ibya Tesi, 20% ikaba iyawe, 10% ikaba iy'uyu mukobwa wankoreraga mu rugo kuko nawe yambaye hafi, irindi 10% mukaritanga mufasha abantu batishoboye. Aba bose rero baramubwira bati urakoze cyane rwose papa wacu mwiza. Gusa nyine ahita akomeza abwira Kanye ati
rero rwose mwaranshimishije mu buzima, ndumva rwose umutima wanjye wishimye. Gusa nanone umukobwa wanjye ndamugusigiye kugira ngo rwose muzabane, muzabane akaramata, kandi uzamushimishe, uzamukorere icyiza icyo ari cyo cyose, ntuzamubabaze na rimwe. Gusa ndakwizeye kuko n'ubundi mumaranye imyaka myinshi kandi ntabwo wigeze umubabaza. Hanyuma rero kandi muzagure umuryango wanjye, ntabwo nsize ubusa kuko ndabasize. Ndabizi rwose umuryango wanjye uzaguka kandi uhereye kuri mwebwe. Nyamara Kanye rwose na Tesi baba batangiye kurira cyane, kubera ko uyu mugabo nubwo bari kubabwira ibi aba ari kubivuga mu ijwi rwose rifite imbaraga nkeya cyane. Biba byumvikana ko arembejwe n'uburwayi. Ahita ababwira ati, ibyo nabasabye byose muramenyemereye. Bose bahita bamwegera maze bakamuhobera, bakamubwira bati, turabikwemereye. Ahita avuga ati, ndishimye cyane. Nyamara amara kuvuga iryo jambo, yamaze rwose kunaga amaboko ndetse n'amaguru, aba amaze gushiramo umwuka. Bahita babona tongeye kunyeganyega maze bakamuhamagara ariko ntiyitabe. Baramunyeganyeza maze rwose bagasanga umwuka washizemo. Tesi rero kubyakira rwose biramunanira, aba bose bararira maze agahinda kakabica. Igihe rero kiragera maze rwose bakamushyingura. Basigara rero muri iyi nzu ariko rwose agahinda ari kose. Maze Tesi akajya abwira Kanye ati, ndumva ntishimiye rwose kuba ndi hano hantu, nzi yuko papa wanjye atagihari. Ndumva mbabaye, ntabwo ushobora kubyumva. Kanye abwira Tesi ati, tugomba kuba abagabo kandi tukaba intwari kuko twarabimusezeraniye. Tugomba kuguma muri iyi nzu uko byagenda kose, kubera ko tugomba guhora nyine ari twe ducunga ibintu bye kandi neza. Tesi rero ageraho agatuza, maze rwose nyuma y'igihe ubuzima nyine bukongera bugasubira ku murongo, bakongera bagatangira nyine gukora nk'uko byari bisanzwe. Kanye rero abwira Tesi ati, kubera ko ari wowe nyine ufite imigabane myinshi, ubwo ni wowe nyine ugomba kuyobora kampani. Tesi ati, hoya, ni wowe ahubwo ugomba kuyiyobora kuko n'ubusanzwe wamye rwose ari wowe mutwe muri famiye yanjye nawe. Ubwo rero n'ubundi nkwizeraho ubushobozi rwose, nta kibazo, bari wowe gukomeza kubiyobora. Nyuma rero y'imyaka itatu baba bamaze rwose gusubira ku murongo. Baba kandi baramaze kwiyakira yuko rwose uyu mubyeyi baba baramubuze. Gusa nyine akazi baba bagakora neza ku buryo kampani baba barayiteje imbere, baba basinya rwose amasezerano arimo amafaranga menshi. Baba basigaye bafite amafaranga menshi cyane rwose mu buryo bugaragara. Kanye rero abwira Tesi ati, n'ubundi njye nawe dusanzwe tubana, gusa nyine nicyo gihe cyo kugira ngo tujye mu mategeko maze rwose dukore ibyo tugomba gukora. Tesi ati, cyane rwose ndabyishimiye kuko ibi bintu twabitegereje igihe kirekire. Nyuma y'iminsi mike rero Kanye ndetse na Tesi bajya gusezerana mu mategeko, noneho rwose bakaba umugore n'umugabo nyine bizwi. Bavayo rero maze Kanye akabwira Tesi ati, noneho ubu uri umugore wanjye byemewe, nta wundi muntu wemerewe kukureba no mu maso. Tesi ati, ceceka, njyewe noneho mbonye n'umuntu kurebera kure yambona, kubera ko nyine ubu ngufiteho uburenganzira bushoboka bwose. Bahita bahoberana maze Kanye akabwira Tesi ati, ndagukunda, ndagukunda rwose ubuziraherezo. Tesi nawe ati, nanjye nuko ndagukunda cyane.
inkuru yacu y'urukundo rero naho tuyisoreje. Mwakoze kuyikurikira. Niba ukunda inkuru z'urukundo zica kuri Zasha TV, ntukagenda udakoze subscribe, like, share na comment. Ni inkunga ikomeye kuri jyewe. Ndabakunda cyane rero nk'ibisanzwe.